Yego muri Siyaro habaye abantu benshi. Murambure birazanyu dusome ijambo ry'Imana. Dusanga hano mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Igice cya mbere umurongo wa 78. Bibiliya ivuze gutya: kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu n'uzatuma umuseke udutambikira uvuye mu ijuru, ukamurikira abicaye mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu, no kuyobora ibirenge byacu mu nzira y'amahoro. Twongere kandi tugende muri iki gitabo, igice ni iki, ku murongo wa 13. Muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo, zisingiza Imana ziti: mu ijuru icyubahiro kibe icy'Imana, no mu isi amahoro abe kubo yishimira. Yego igice cya kabiri Imana iguha umugisha. Harya cyari igice cya mbere, naho hano ku gice cya kabiri umurongo wa 13. Urakoze. Umutima unejejwe no kuba ngeze imbere y'abubaha Imana, ngiye kugira icyo mvuga muri uyu mugoroba mu mwanya mutoya, kamaze mpomeke imbere y'Imana, hanyuma tubone kuganira. Imana ireba abantu, uhora ubagenera kubera kubakunda. Umurimo wawe wakoretse muri iyi si ni uhuje abangana batya ubugingo bwa benshi bumva Imana. Mu izina rya Yesu, amen. Shimiye Imana kubana n'abubaha Imana bavuye impande zitari zimwe muri uyu mugoroba. Umutima wuzuye umunezero kubona abakunzi bangana batya, abantu beza bazabatera ahantu icubahiro. Ndashimira umushumba Etienne, ndashimira ubumwe bw'amatorero ya hano muri Siyaro. Umutima wanjye unejejwe no kubana na profesa kuva muri Afrika. Uyu munsi wa none akaba yazanye n'umugore. Ibi ko ndanezerwa ko ndabona uyu muhana wose twabaye beza. Nje nari nsanzwe hano hakaza abantu nyine bageze, ariko abashyitsi benshi ni beza. Ubu ngubu ko ndabona yuko mwuka niwe umfasha kuvuga, ni nawe nyishingikirijeho umuriro wase. Ko nditegereza kabona abantu hamibunda, nyitegereza kabona abashomba babaye mu Burundi, nyitegereza nkabona bari mu Buraya bahageze bamwungura. Mfite umunezero, ndavuga amagambo akeya kandi umwungeri. Igituma mpawe umwanya ni ukugira ngo niyegereze abantu. Mw'abantu mwe mwegera Imana. Imana yacu ni umwizerwa kubera gukunda abantu. Imana izibagabira. Imana yagabiye umugabo, Imana ikunda abagabo.
yagabiye umugabo ibintu bibiri. Imana yagabiye umugabo isi, imugabira n'umugore. Niho hantu honyine gusa umuntu afite gukubona imbuto. Izuyu mubiri wacu ni muri ubu butaka twahawe. Nizi zidutera ibyishimo byo kororoka, nazo kandi tukazikura muri aba Imana tugabira. Ejo twari hariya mu makapozi, nanejejwe n'ukuntu bari bamerewe neza, n'ukuntu baza barebana, n'ukuntu baza baseka bafite icyubahiro, biranezeza. None tugiye kuganira hejuru y'imbabazi. Imbabazi zigira aho ziba. Ndavuga amagambo nkane, nindangiza ngende mu kuntu imbabazi zazitondeka gutunganya abantu. Tanga yamenaga iminota yanje 30 iraba yarangiye, kera ko nabona hasa n'ahashizini. Haleluya. Ndavuga isoko y'imbabazi. Ijambo rya kabiri, ndavuga igihe imbabazi zahereye naho zizogeza. Icya gatatu, ndavuga imbabazi uko ziteye. Ikindi cya kane cyo gushiramwo mu byazanye Yesu hano muri iyi si, harimo gushira mu bikorwa umugambi w'Imana. Ngaya magambo atatu tugiye kuganira muri uyu mwanya mutoya. Isoko y'imbabazi ni mu rukundo. Imbabazi zihora zitegereza mu maso y'Imana. Imana ni ngari cyane, ariko igira ibyigira mu mutima wayo. Mu mutima w'Imana hari imbabazi. Iyo ni isoko tuvuze. Ijambo rindi rya kabiri, ni igihe zahereye. Iyo usomye Zaburi y'ijana na gatatu ku murongo wa 17, reka mbasome nguko uyu munsi ni umunsi w'umugisha. Ijana na gatatu ku murongo wa 17, Bibiliya iravuze ngo, ariko imbabazi Uwiteka agirira abamwubaha zahereye kera kose, zizageza iteka ryose. Gukiranuka kwe kugera ku buzukuru babo. Ni kwagirira abitondera isezerano rye, bakibuka amategeko ye bakayakomeza. Imbabazi zahereye kera kandi zizakomeza. Aha ngiye kugenda kujya gatatu uko imbabazi ziteye. Imbabazi zonyine nizo zazinanira Satani, kandi uko zazimunanira zimunanira yagerageje. Iyo Satani tahuye yuko hari cyiza kigiye kuba, ishira umwete kugira ngo cya cyiza cye kuzaba. Imana yashize umuntu muri Edeni, umuntu ngatangire kuba neza muri Edeni. Ubwiza bw'umuntu Satani bona asa na mukeba wazunguye Satani. Irazira mukoroga, ngo imara kumukoroga uruhendo yari yamuhenze iramfatisha. Ngo imara kumufatisha, Imana nzizi kubana n'ubugingo bw'umuntu wakoze icyaha. Umuntu yari yakoze icyaha yaguye muri uwo mutego.
ngoma kugwa muri uwo mutego agira ngo plan y'Imana irahise aho Imana izihindurira igahengekera nzavyita ikibuga cy'Imana. Ikibuga cy'Imana kiba mu mbabazi. Mu mbabazi niho ha plan y'Imana zihora zunguka uko bukeye. None zivyara yindi plan Satani yarazi ko yateranyije umuntu n'Imana ahetse. Na Imana mu mbabazi Imana isiteganyiriza abantu. Hallelujah. Amen. Kandi uko izibateganyiriza ikizaba niba umuntu arangaye muri uko. Imana yakunze umuntu mu buryo itomurekura. Kandi kamenya yuko umuntu yohendwa. Icyakora nje iyo ngeze mu mbabazi inza nikanga. Nkuko imbabazi inza numva zishaka kurusha imbaraga kuremwa. Impamvu yabyo kuremwa byari zavuye nko muri geste isanzwe. Hari hatondetse umukungugu Imana ihumekera mu mwuka. Ariko imbabazi hatanzwe ikiguzi kiruta ndetse kwa komanta kubera ko mpambo n'abari mu benshi bandi imbere. Ariko zazintanga ukuntu ziteye nusomisha ijana na gatatu no kuri kane urumva amakuru yo gucungurwa. Iyo umuntu yumvisha gucungurwa imbabazi nicyo kintu umuntu yahabwa akumva ivugo y'Imana. Havuga gucungurwa mu mbabazi haba gucungurwa hakaba n'umwenda umuntu azayambikwa. Mu mbabazi haba nko guhindurirwa identity. Nubwo wari umuntu kanaka ikami gucungura ikaguha ubwoko bw'amaraso utarugira ikaguha na promotion kuramba kuruta uko wari umeze. Bibiliya iravuga ngo agacungura ubugingo bwanje ngo butaja muri rwa rwobo akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba. Reka mvuga aha reka mantange haleluya ngaho nimumfashe duhimana twaye haleluya. Imbabazi umuntu azacungurwa kuva mu byo yakoreye. Kandi umuntu kubera ubwoko bw'ubujiji umuntu azakorera urupfu mu ni igitangaza. Haleluya. Ijuru ritanga utarakoze icyaha kugira ngo atange icyaha kugira ngo aneshe imbaraga z'icyaha kandi akore reconciliation yo guhuza umuntu n'Imana. Umukiranutsi azababarizwa ukiranirwa kugira ngo
asubire kandi nawe abone ayo mahirwe. Ubundi inowere twatwinjiramo nugusangizwa umutungo w'umukiri. Umukiri azava kure agaca bugufi. Iyo umukiri adaciye bugufi abantu badashoboye ntibozamuka ngo barenge umukirari. Ariko umukiri azava kure iyo yabishatse, iyo yicishe bugufi gutya, habana bari mu shwambagara nabo bazambara imyenda. Haleluya. Kandi kimbabazi zatanze hariya mu gitabo Bibiliya zibivuga mu gitabo cya Efeso. Bibiliya zivuga ngo incungu twahawe yishe ubwanzi. Haleluya. Yica ubwanzi, abari ababiri duhinduka umwe. Ubwanzi ni igitangaza. Nubona ubwanzi buhabucicikana iwanyu utagira ngo ni ikindi, nuko wanga abantu aza kubona ngo bugume bukore operasiyo. Nicyo gituma uzabona abantu benshi bahaguruka bakabwamamaza. Kujya kubwamamaza ni ukutagira umutima wizera. Ufite umutima wizera, nsubiya, hari umuhungu waririmbye wizi umunezero akaririmba ngo no mu mwijima ndabona. Iyo umuntu adafite kwizera yamamaza ubwoko bw'umuco. Nicyo gihe yigisha abantu kwangana. Burya ni umuntu ukumbura kwizera ko atagufite. Ubugingo bufite kwizera, igihembwe cy'ubuzima bwose usigaranye uza wishima ibyishimo bitavuga. Haleluya. Kandi imbabazi ni ubukwerere bw'amasengesho. Yesu yigisha amasengesho. Mana data wa twese turi mu ijuru mu bugingo, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka biba nk'uko biba mu ijuru. Njyewe iyo mpasoma cyane naho ntinda. Iyo ngiye kumva isengesho nyumva icyubahiro, nkumva n'ubwami, ngasa kandi nkumva n'ubushake. N'ubu ngubu mubona abaza barwanya icyubahiro si abandi cyane, ni jewe. Inzangwa kubw'icyubahiro abantu baza bahisha abandi amawazo. Ariko iriya kundi bayibitekerezo abantu barashaka icyubahiro cyabo, abandi bagashaka ubwami bwabo, abandi bagashaka ubushake bwabo. Ibi bitatu wabihindutseho. Haleluya. Imbabazi ni umutungo w'Imana. Imana izi gusaba ibyo wakorewe. Niba uri rekonesa w'icyo Imana yakoze. Haleluya. Utanga icyo wahawe. Nicyo kizagituma umuntu aheza amahirwe uwundi muntu ibyo atakoreye. Abantu bagira iyo nivo yo kurenza ibitekerezo guha abandi ibyo bakoreye. Ni abantu bagira ubwoko bw'imbabazi. Imbabazi zigira amagambo abiri ateye ubwoba atangaje. Uhereye kera no mu rugenzi rw'Abisiraheli 19:5 zigira ikintu baza bita kumvira. Imana yaravuze ngo nimwumvira ibi mbaye mbabwira aya mategeko ngo muzohinduka inzu y'abami n'abatambyi. Aha hica abami n'abatambyi. Ariko abona ukuntu uyu mugabo aberewe. Naho hariya twebwe twari hariya muri iriya nzu. Imana ishimwe cyane. Duhinduka abami n'abatambyi gute? Reka mvuge aya makuru. Duhinduka abami n'abatambyi iyo dukomeje gahunda y'umugambi w'Imana. Mu mugambi ari kuri rutari yicaranye n'abandi muri mahano umwijima. Imana y'ikigere yabumishije amaso tibahana. Uwaye wumva Imana uri gutanga disikuru
Haleluya. Ni kimana waduhamagariye ubundi sinzigera itanga side itari yayo kandi si yaremwe n'Imana ari abakiranutsi n'abakiranirwa bose ni abantu b'Imana mureke mabwira amakuru uburyo ari abantu b'Imana Imana yaremye umuntu mu shusho yayo bamwe barasinziriye abandi barakangutse Imana yashaka yuko bakangutse bakangura abasinziriye usinziriye nuzoza ubona umuntu uko aravuga amafuti uzamufashe aba yaje gusaba here wamfasha dore ko mpanditse ibi ntukaburakabiri siwe ni nivo umuntu atunze Imana ingana na vocabulaire zimurimo nuzazibona mugenzi wawe ukaravyica nta kindi ukora gusa uzamwihutira kumufata nabitambanya siwe. Haleluya. Duhe Imana icyubahiro. Mwokozi aliniondoa porini na tunzwa shambani mwangu, na sasa kwa mvua na jua na mbingu ninamzalia matunda. Abantu benshi bazarimbye venza kwa ntwaye mumvura no mumbeho nyeri buto mu mugambi w'Imana ukuntu ugawisha Imana izi gusura mu bigeragezo kugira ngo ibone kwitunganya ageze itunganya bayizere utizera ntibishoboka ko yonezeza Imana pe twagiye mu mugambi w'Imana hari umugabo wawurungurutse aragutahura akura imfane mu mibereho yiwe 828 mu Waroma yego byose bifatikanyiriza hamwe kuzana ibyiza kuba kunda Imana arakunda atangira gutungana nawe Yakobo rimwe no ku ivensi ya kabiri iwe ijambo yavuze riratangaje yaravuze ngo bene data yazabinginga etie mwene data sora nyabona bene data mwemere kwari ibyishimo ibi mwigaragaza bitari iyi vesi yaratangaje ibi bigaragaza igihembwe cy'ubuzima cyose usigaranye uzoza ugaragazwa niba kimwe cy'umutindo umwe hazi ikindi cy'ubundi bwoko niba kimwe cy'umutindo umwe hazi ikindi cy'ubundi bwoko interval iri hagati yaho tuva naho tuje ni ikigaragaza ku kindi niyo mapito ya Mungu yapita fahamu ni nani ninde wabireba neza ayida Imana icyubahiro abatubaha Imana bagasobanura inzozi nk'abasi ariko gusobanura inzozi uri maso ugasobanura ko usinziriye kandi umuntu wese atayipanje ngo nawe arasobanuraga yakabakaba gutya akavuga ngo Satani ni wabizana ingingo. Reka mbabwire umupango wa Satani azagira ngo yice umupango w'Imana mu muntu. Uwo mupango w'Imana mu muntu ni uwuhe? Hagaragaza Imana Satani gashuka. Satani sizigira kugaragaza ikene kugwa promotion. Ikigaragaza cyo ni examen. None so hagaragaza Imana nani mpaso macumi na gatatu kwivente akazinga mu gitabo cy'imigani haravuga ngo ifezi kirahizi ku n'izahabu kirahizi ku ngoreka amaso y'Imana ni azagaragaza abakiranutse ni wowe uzungerageza papa mwosome 17 kuri gatatu hara muri Zaburi sanga naho hanze ifezi haravuga ngo barangendereye nijoro sinziriye nguranta usanga nta mugambi mufite. Imana niziganye
izibatatisha ibibazo ni ukuvuga ngo ababi baza bazana ibibi byabo bakabiyasukaho kugira ngo abeza nabo batange ubwiza bwabo. Nibarangiza bavuga ngo yo dore aho Imana iri, abantu bazatahura Imana, abuzuye Imana nibatangira gutanga imbabazi. Kandi baje guhugura undi muntu bakamuhugura n'ubugwaneza. Iyi mishinga mufite ikomoka mu bwoko bwo kutareba umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ni ibi byose, ibihe kurwara, kurwaza, guhura n'ibi, guhabwa promotion, ningapanda nashuka ukabandi barambuye Imana izigerageza abantu muri prayer y'ibishaka kugira ngo irebe bizera. Reka manzana zaro ya statu nene ya minitira cyahani haritari kitanu hari muri bizavuga ngo basi nisigombe na wenzangu na pamoja. Buriya gukubitana imifunzi bikomoka mu bwoko bwo kutumva neza umugambi w'Imana. Kandi hari agahinda kaba umuntu yarangiza umugambi w'Imana agatira ukuri. Ese ukuri ni iki? Ubaza ukuri ari amagambo akazavuga ngo aya magambo arakomoka mu kuri. Nta kuri kuba mu mivurungano. Imivurungano iba mu muntu, kandi intego y'Imana yaje kwica kamere kugira ngo duse n'Imana. Ikizo kubwira ubugingo bw'umuntu wahuye n'ikibazo aho ngaho reka nse no hagabanya numvise kwagoye cyane iyo nyizobe koneshaka ibindi. Ikizo kubwira umuntu ugenda ku mugambi w'Imana uzotega amatwi wumve tonduke rwuzuye uzumva uko haravuga. Baza bavuga ko Yesu yabitegereza 12:32 Matayo. Dawudi areba Dawudi mfasha usoma aho hantu 34 aragwa ngo n'abana b'ikiramwe nabasha kuvuga amagambo meza muri babi ibyuzuye mu mutima nibyo akanwa kavuga. Umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwe bwiza. Rekera ngaho abantu rekera ngaho none mutuzi. Haleluya, amen. Iyo umuntu kumaza amaso yahumye kujya haba urwishishe mu maso umuntu azabona abantu basa n'ibiti. Yesu kubera ukunda abantu yagara yirukira ku maso. Haserutse umuntu w'impumyi aramusengera musengere none Yesu akunda gutesta abantu cyane. Taho urabonye abantu bazayibeshera ngo ndabona urabona gute nkuko ndabona ubonye nkuko ndabona abantu ngo abantu bameze gute ngo barasa n'ibiti. Yesu turacyarwaye buriya masareba nawe ariko akabesha mu izina ry'Imana ngo ni ko Imana yamubwira. Imana ntizivuga ngo ibipfu, uriya ni umwuka w'ubupfu, ariko umwuka w'Imana izibona claire ikabona umuntu ikamwita umuntu. Aba bagore n'abagabo turi kumwe hari ubundi muhungu wigeze kwitegereza bazabita Pawulo arareba ngo bari kwitegereza 6:12 ngo bari kubihabwa arasobanura aravuga ngo kumbe abo tuhaturwanya nabo saba bafite inyama n'amaraso. None udafite inyama n'amaraso muri aba nashirwa ko hejuru ndamukeneye narambuye ko hejuru none
ni igisobanuro cy'uko mureba nabi. Ziriya ntambara ziri mu mutima zirabatesheje. None Bibiliya ivuga ijambo ritomoye. Imbabazi zivuye mu mutima w'Imana nizo zituma umusaku dutambikira. Haleluya. Amen. Kugira ngo amurikire ibirenge byacu kandi amurikire n'abari mu mwijima n'abari mu gicucu. Hano hari abantu badasinzira gusa birirwa bahumaguza umunsi ukira umuntu ibibazo birimo kumusanga mu cyumba ndaruhuka. Waruhutse ko Yesu yaje kukwambika umwenda wo kuruhuka. Nicyo gituma ndirimba. Nubikora manura Imana kandi nutabikora kweba abantu banga batangaye hata usiyafanya bato bisaba. Imbabazi z'Uwiteka icyo zidusaba ziradusanga igihembwe cy'ubuzima. Ibyo duhura nabyo byose twige kubabarira, kandi iyo tubabariye buri uko tubabariye dusa n'Imana, twababarira tugasa n'Imana. Niko rwa rugenzi rwo guca bugufi no kwitegereza Yesu. Urugenzi rwabonye Yesu azagenda amanuka, imico yawe ishira Yesu azamuka. Ahari imico yawe igashira Yesu akazamuka. Wakuzwe nawe njya nkomeza n'icisha bugufi, guca bugufi ukababarira. Icyo data abantu Hallelujah.